Je ne sais pas si tu es un peu de temps. Je ne sais pas si tu es un peu de temps. Je ne sais pas si tu es un peu de temps. Je ne sais pas si tu es un peu de temps. Je ne sais pas si tu es un peu de temps. Je ne sais pas si tu uzasubira iwanyu n'amaguru nari tikubonye. Nde muntu nje hano. Namuntu nje yinjira abantu baza bagasiga ibintu hano. Nwo bagira amuntu ba muri inzu. Nasiko no kuri protay yari hafunze. Nta muntu yigeze mbona pe. Ubwo rero niba ari mareka kandi bari satana urazana ibintu akabishyira hano utazi ibyo ari. Roku cyara no gukora ibitakuzanye ntuzi no kureba ibintu ntuzi no kurebera mu nzu. Nanise mbabuje hari umujura waje. Umujura se ahubwo uzi ko bazatuha n'uburozi wiramye aho ngaho. Si ubundi nabwirwa n'ikindi batari wowe. Mbabuje gusuko. Se ntabwo yaba ari njye. Ntabwo ari njye. Urupapuro se ruri hiki. Ntabwo bikureba. Quand on va monsieur, comme on est dans une zone où il y a Vous avez Quoi qu'on ait une nouvelle,
wambweretse ko wabaye nka papa gihozo byagenze gute gihozo bya ejo ngize sinamwumvise ariko mubaza ngo kwatanya cyane yabonye ari umwana mu rugo nyine nawe umva rero nuwo ugomba kumenya umutekano w'icyumba cyacu iki kintu cyiteho niba umuntu ashobora gutinyuka kwinjira mu cyumba akajya kuvanamo dokima nk'izi ngizi z'ingenzi Il fait tout ce que vous souhaitez. Je suis là. Je suis là. Tu es là. Oh, il est où il est où il est où il igishingira mu kanwa kanje ahubwo reka nze nkwemeze mwirukane akubundira za nkubaje ibyo byo byose bidunganye n'intunganye uriya mwana agutwaye iki ese icyo dutongana dufasa uriya mukobwa wambwiye ahubwo wowe icyo mupanga mutanga iki nawe ariko reka kubase urabona ntabwo ngengira urabona ntabwo ngengira ushobora gutekereza yuko nabapanga iki n'umukozi wacu kimbwira nyine amabanga mugirana nawe muhagararanye atambuka ukamureba mbwira wowe ikintu upanga n'uriya mukobwa n'igiki mbimenye ese buri kibazo ufite n'iki wasanze ari mwiza kundosha rero mbimbwire nabyo ikibazo ufite n'iki ndashaka kukimenya ikibazo ufite ndashaka kumenya ikintu upanga n'uriya mukozi ibyo gusa nta kindi kibazo ufite ubu se wari kuki ntarakubaza buri mwanya wirukanka ujya kwitaba telefoni buri mwanya wisha ubu n'ubugiye kwitaba ndi nenda gukurikirana ngo nkwinjire muri ibyo bintu ushatse kumbwira rero ko wowe ureba gihozo mureba cyane niki reka guhindura amagambo turi ku kibazo cya gihozo urambwira ikintu upanga na gihozo cyangwa mbire mu rugo umva rero nkubwire niba ari kutangira kujya ubona ugatangira kumbona mu ishusho nk'iyo ngiyo uri gukora amakosa akomeye cyane urenyumva neza iyo shusho ni gutangiye kumbonamo Je ne sais pas si tu es un homme. Ibyo bintu niba ari byo ufite mu mutwe wawe ugiye gusenya urugo rwanjye kubera umukozi barakubeshye njye narakubwiye navuye iwacu nje kubaka ntabwo naje gusenya umuntu yizanye iminsi ngaza kusenya urugo yasubiye yavuye ese ni iki kidasanzwe abonye ahubwo buretse nkwereke buriya Fred rero nkubwiye ushobora kuba tubanye iminsi utanze umunsi nongeye kubona nyikwegera ku mugabo ahubwo nibwo uzamenya uwo ndiwe ubundi ninde wakwigishije imico imeze gutyo imico nk'iyo ninde wikwigishije kutayigiraga ubuse nibwo bwa mbere dutunze umukozi nubwo bwa mbere nubwo dutunze umukozi akubuza amahoro ukaba ntagiye kumubaza ko yanyicaye iwe maje ese ubundi kuva ryari wowe ujya kubaza umukozi ko ntigeze mbona ubaza Mutoni ko yari niwo mushinga ufite se niwo mushinga ufite nicyo kibazo ufite kubera ko ntarabaza Mutoni nicyo kibazo ufite nanjye umugore twashakanye urabyuka ukajya kunywa icyayi ntumbwire ngo umugore ngo ujye kunywa icyayi ubaza gihozo ko yanyoye icyayi kubera iki ibyo ni byo byanditse ikosa rero yego uwo wigiye nabonye gukina mu byo utazi uretse si gihozo araje ambwire mu rugo ntabwo uzamwiruka ubwo noneho uzahitamo Mutoni mu gihozo nanjye usobanurire impamvu ninde waguhaye uburenganzira bwo kwinjira mu cyumba cyanjye ukagenda ukavanamo izira mpapuro ni ukubera iki wabikoze niko bose urabizi rwose icyumba cyawe ntabwo nakinjiramo none byagenze bite rwose byagenze bite nyine nari ndi kugira
narindi gukora amasuku nzibona hari amunebe uzibona mu ntebe ziriya dokima zari kumwe n'izindi dokima zose aha nsanzwe mbibika urenyumva neza sinibaza ukuntu zavanguwe zonyine ubwazo zikivana mu zindi akaba arizo zizana mu ntebe ibintuumva bishoboka wowe aho mbibika ni hamwe ni guteza abazari ivanye mu zindi zikivangu zikaza mu ntebe none se zageze mu ntebe na muntu wazihagejeje byagenze bite ndigira ngo ubisobanure neza nyine nari ndimo ndakoropa ko bose nyine kankubwiza ukuri ariko nyine ndakabira nibyo nshaka kumenya nyine nari ndi gukora amasuku noneho mabuja nyine araza arazimba waraza araziguha iyi rwose ni mabuja wazimaye niwe wazimaye pe yaziguhaye se kugira ngo bigende bite niyo mpamvu yatumye ziguhaza yaziguhaye ngo zikoreshe iki ntago mbizi yaraje arazimereza nyine ntazifata ariko ntago nzicyo azimere ngo guha impapuro aziguha uzibike yakubwiye ngo cyo ntacyo nakubwiye oya nakintu yambwiye yarapfuye kuziguha gusa se kugira uzibike cyangwa ziguhaye ngo uzijugunye oya yarazimaye ndimo ndakora amasuku rwose hano mu nzu arazima ngo ninzifate nuko byagenze wenda wabaza mabuza niba ari waziguhaye koko akaba ari kokuri uriteguye neza kubihamya nawe hari naza kuza mubwire nti kucyo fashe makoro ukaziheriza gihoza witeguye kubihamya neza imbere ye uriteguye kubihamya ndabihamya ndi mushinze rwose ni wowe azimaye ndi bubivuga ariko ntabwo nibaza impamvu wese kuki utamubajije impamvu ziguhaye cyangwa umubazi tugiye kuzikoresha none se ko ntazi icyo ziri amapuro zimaze yarazimaye njya kuzibika se ubundi bose ziri amapuro n'izi iki ko mbona mba ntazi ziri amapuro ni dosiye zanjye zirimo ibintu byanjye nkurikirana buri munsi urumva ziri amapuro zikubiyemo ikirego ndetse n'ibimenyetso byinshi ngenda nkusanya kugira ngo menye iherezo ry'umwana wanjye n'uwamwishe uranyumva neza niyo mpamvu rero ngomba gukora ibishoboka byose nkamenya ngo bimeze bite niyo mpamvu ubona rero nzikishizeho umutima cyane bose ntabwo najya mu bintu byawe rero ubwo wabaza mabuja rwose gusa uze kuza kubihamya naza nkakubwira ngo ngwino wongere usubiremo bya bintu uze kuza kubihamya.